Red Blue JD. Ijambo cosmetic ryaturutse ku ijambo ry'ikigereki cosmeticos, bivuga kumenya kwitaka. Ibirungo byatangiye gukoreshwa kera mu buryo bwo kugaragaza imyemerere. Aha turavuga nk'igihe amabara yakoreshwaga mu mihango y'amadini. Nyamara siko byakomeje kuko uko imyaka igenda, uburyo abantu bisiga ibirungo cyangwa se makeup n'impamvu ituma babyisiga byagiye bihinduka. Byahawe akazina k'ibirungo by'ubwiza. Ibi bikaba byisigwa mu maso cyane cyane ku bakobwa n'abagore. Ibiri mu mabara anyuranye n'amoko anyuranye, harimo ibisigwa mu isura muri rusange, ku maso ndetse no ku munwa. Byose ni imvange y'ibinyabutabire binyuranye, bikaba bishobora kugira ingaruka mbi ku ruhu rwawe igihe uryamye utabikuyeho. Birushaho kuba bibi iyo wisize makeup ya kabiri utabanje gukaraba iya mbere, kuko ubusa igihe hejuru y'ivumbi ryakugiyeho za mikorobi zinyuranye zagufasheho. Kwisiga ibirungo cyangwa se makeup byaherekera muri Egiputa mu myaka 1000 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Aha abagore ndetse n'abagabo bakoreshaga oil cyangwa se amavuta ahumura mu koza no koroshya uruhu rwabo, ndetse no guhindura impumuro y'umubiri ndetse n'amarangi bashaka guhindura ibara ry'uruhu. Muri icyo gihe bahinduraga umusatsi, bagasiga iminwa yabo, amatama ndetse n'inzara bakoresheje ihina, yewe n'ibitsike hamwe n'amaso ntibyasigaraga bidasizwe amabara atandukanye. Bivugwa ko ibyo byose babikoraga kubera ko babaga boza amazi y'umugezi bakisiga amavuta kugira ngo bitume uruhu rwabo rutangirika. Mu kwisiga rero ntibabaga bagamije gusa kugaragara neza, ahubwo byabaga ari n'uburyo bwo kwerekana imyemerere yabo, kuko bizeraga ko kwiyitaho no gusa neza bishimisha imana zabo cyangwa se bigirwamana. Nababwiye ko ibi byo kwisiga amarangi cyangwa se makeup atari bya vuba, kuko na Bibiliya bigaragaza ko byakorwaga kera. Aha ni mu gitabo cya kabiri cy'Abami ibice 9 umurongo wa 30. Abanyegiputa si bo bonyine bisigaga, kuko n'abagore b'Abagereki ndetse n'Abaroma nabo bisigaga ku maso, bakanisiga ingwa mu maso, kuko kuba umuntu yererana byabaga ari ubwiza. Banakoreshaga ihina bahindura ibara ry'umusatsi wabo, ndetse ko bemeraga ko gusa neza ari uguhamagara imana zabo ku isi. Kwisiga ibirungo kandi burya nubwo muri iyi minsi bikorwa cyane n'igitsina gore, ku buryo byatangiye ari igitsina gabo kibikora cyane kuva mu myaka 400 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Muri iki gihe abagabo bisigaga ibirungo bisa n'umukara, ibisa n'umutuku ndetse n'andi mabara. Icyatumaga babikora si uko bashakaga ubwiza bw'iki gihe, ahubwo kwari kugira ngo base neza imbere y'Imana cyangwa se bigirwamana. Ibyo bigirwamana bizeraga aribyo halus ndetse na la, ariko aho hari mu gihugu cya Egiputa gusa, siho gusa kuko n'abagabo muri Roma ho mu kinyejana cya mbere nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo nabo bigaragara ko bisigaga ibirungo. Mu gihe cy'umwamikazi Queen Elizabeth wa mbere w'Ubwongereza, kandi nibwo inkubiri y'abagabo mu kwisiga ibirungo yamamaye hirya no hino. Ku ngoma y'umwami w'abami w'Ubufaransa Louis XVI nabo abagabo bisigaga ibirungo cyangwa se makeup. Gusa iki gihe intego yabo ntabwo yari ikiri rya yindi ryo kugaragara neza imbere y'Imana, ahubwo byari byarahindutse ubwiza bumwe nyine burebwa n'abantu, mbega ukagaragariza abantu igikundiro. Ibyo byarabaga kugeza mu kinyejana cya 18, aho umwamikazi w'Ubwongereza bugari Victoria wa mbere yatangije iyo nkubiri mu bakobwa n'abagore. Gusa ikintu uwo mwamikazi yarakoze cyari nk'ikizira ku muntu wambaye ikamba ry'ubwami ndetse no ku idini, by'umwihariko ku idini rya Angilikani, tereka ryo ryari rigezweho muri iki gihugu. Iki gihe bigeze mu kinyejana cya 20, kwisiga ibirungo cyangwa se makeup byasigaye ari imigenzereze isa nk'iyasigaranywe n'igitsina gore gusa. Mu kinyejana cya 13 abagore batangiye kwisiga lipstick y'iroza mu buryo bwo kwerekana ko bakize, bashoboraga kuba bagura ibyo kwisiga. Naho mu kinyejana cya 18 abafaransa bakoreshaga lipstick y'umutuku mu buryo bwo kwerekana ko bafite ubwiza no kuba umuntu afite umutima mwiza ukunda. Mbere y'ikinyejana cya 19 abagabo bari bakisiga pontari ndetse n'ibindi ubu bikoreshwa akenshi n'abagore. Abagore batangiye cyane kwinjira mu bijyanye no kwirunga mu kinyejana cya 19, bigenda bigirwa byiza kurushaho, dore ko n'inganda zabyo zari zimaze gutera imbere. Mu Rwanda abagore batangiye kwisiga ibirungo mu myaka ya 80 irangira hafi ya 90, habanje kumenyekana cyane ikirungo cyo ku munwa cyitwaga rouge baiser icyo gihe, ariko lipstick cyangwa se rouge à lèvres, ariyo lipstick cyangwa se rouge à lèvres. Hamenyekanye kandi na tiro yasigwaga ku maso. Kuri ubu rero abanyarwanda kazi benshi bitabira cyane gukoresha ibirungo, ndetse basigaye bagura n'izihenze cyane bakabikoresha hafi ya buri munsi. Makeup cyangwa se ibirungo biri ubwoko bwinshi, muri zo twavugamo poudre, gel, amavuta ndetse na lipstick. Hari ibirungo byo gusiga ku nzara,
ku maso ndetse n'ahandi hatandukanye. Mu gihe umuntu yisiga ibirungo cyangwa se makeup ni ngombwa ko afata agaheke akabikora neza dore ko ziri mu bintu byerekana imyumvire n'imitekerereze ye. Iyo wisize byinshi cyane bigaragara nabi kandi kwisiga nabyo ni ngombwa kuko nk'abagore ubwiza bwabo buba bugomba kugaragara. Uruhu rwacu rukora amasaha 28 kuri 28 ku manywa kazi karwo kabara ko kuturinda cyane cyane ingaruka zazanwa n'imirasire y'izuba naho nijoro rukisana ubwarwo aho rukora uturemangingo dushya rugasana collagene ari yirutera kudakanyarara n'ibindi binyuranye. Iyo uryamye ugifite makeup rero uruhu birarugora kwisukura no kugisana dore ko twenge tuba dusa n'udupfutse kubera ibyo uba wometseho. Ingaruka rero zinyuranye ziraza nk'uko tugiye kuzigarukaho. Kurwara amaso no kuyakuba nk'uko bitangazwa n'impuguke mu kuvura indwara z'uruhu Dr. Joris Kresinger. Kurara udakarabye makeup zo ku maso mascara bishobora kuyatera kumagara, gutukura, kuryaryata no kuba yazana ubwandu butewe na bakiteri burangwa hanini n'imirishyi mu maso bishobora kugutera iminkanyari. Nk'uko twabivuze nijoro uruhu rukora akazi ko kwisana no kwisukura. Kurara na makeup bishobora kongera ibyago byo kuzana iminkanyari mu maso imburagihe dore ko makeup zituma uburozi bwo mu mubiri butabona uko busohoka kandi busohoka nijoro muri iki gihe cyo kwisana. Kurara na makeup utazikarabye bishobora kugutera ibiheri. Iyo ufite ibiheri ukisiga makeup bituma bitagaragara rwose ariko kandi kuyirarana uba wiyongereye ibyago byo kubyongera kuko ukutwo twenge twipfutse nuko ibintu by'uruhu bisunika bishaka gusohoka ngo bihe uruhu kuyaga nuko bigatuma ibiheri byiyongera by'umwihariko ku bafite uruhu ruyaga. Kurara na makeup nukongera ibyago byo kurwara ibiheri. Uruhu rwumagaye ya makeup iyo yiraranye ikora ikimeze nka bariyeri gituma ubuhehere umubiri wakwikoreye utabasha kubukora bityo bikavamo kumagara bigatuma n'ubutaha wisiga amavuta ukabona nta gufata kuko umubiri wamaze kuba gutyo. Kwangirika ingohe n'ibitsiko kamasakra na tiro kubirarana biteraho bisizwe kwangirika ibi bikaba byapfura ibitsike n'ingohe ugasanga usigaye ukenera gushyiraho ibyomekano nubwo ngo bigezweho n'ubundi. Kwangirika iminwa ibisigwa ku munwa dore ko ari naho hasigwa kenshi ku munsi nabyo bishobora gutera umunwa kwangirika ni mu gihe kuko nubwo bisigaho ngo biwuhe kubobera no gusuka ushaka nanze kuvuga ngo gusa neza kuko siko bose babibona ariko nanone ni ikintu buhomye ku ruhu nuko nijoro mu gihe cyo kwisana hakaba hazitiye rero kurarana ku munwa lipstick iyo ari yo yose ni bibi byibuze niba ushaka kurara uyisize wasigaho ka labelo kuko yo ni amavuta gusa. Niyo wabunaniwe ufite ibitotsi byinshi gufata iminota itarenze ibiri ukoga mu maso ntibyakunanira kandi ukibuka kutisiga amavuta ayo ari yo yose ugiye kuryama kugira ngo uruhu rubashe gukemura guhumeka no kwisana neza. Iyi ni Red Bull JD ngindi Emmanuel ahishakiye. Umunyarwanda yaravuze ati nta mwiza wabuze inenge na nyirahuku igira amabinga. Kwisiga ibirungo bifite umumaro ariko binafite ingaruka nyinshi zitari nziza kandi zitandukanye ku bwiza bwacu mu gihe tutamenye neza ibikwiriye kugira ngo uruhu rwacu ruse neza. Kwisiga ibirungo bizatugiraho ingaruka nyinshi kandi zitari nziza. Dukoresha ibyo tubonye byose akenshi biturutse ku kuba hari abo twabonye babyisiga. Kwisiga cyangwa icyo benshi bakunze kwita kwitera fresher cyangwa se kwisiga ibirungo makeup ibyo mu rurimi rw'amahanga twita nyine makeup muri iminsi biteye imbere kandi bigezweho mu ngeri zose guhera ku rubyiruko kugeza ku bakuze gusa benshi babikora kugira ngo bagaragare neza mu mbaga nyamwinshi ndetse no kugira ngo abantu babiteho cyane babarangarire cyangwa batware amarangamutima yabo. Kwisiga ibirungo cyangwa se makeup nk'uko tubikesha inkoranyamagambo Collins Dictionary ibisobanura mu buryo burenga butanu ariko hano turabunyuramo nka butatu. Bavuga ko kwisiga ibishahuro cyangwa se ibirungo makeup amavuta cyangwa se cosmetic cyangwa sifu powder ibyisiga ku minwa lipstick n'ibindi byose washyira mu isura kugira ngo ise neza cyane na amavuta cyangwa amarangi imisatsi itari ya nyayo foskia ikoreshwa n'abakinnyi ba filime n'uburyo umuntu ashyira ku murongo ibice imimerere cyangwa ibintu bye. Kwisiga ni kimwe mu bikorwa abantu benshi bakunda gukorera uruhu rwabo kugira ngo base neza. Umuntu ashobora kwibaza ati ese kwisiga bigira ingaruka ku ruhu rwacu? Igisubizo ntabwo buri gihe cyiza ari yego yeruye kuko biterwa n'umuntu ubwoko bw'uruhu rwe cyangwa ibikoresho
products akoresha mu kubikora. Ruvangitirane rw'iby'abantu bakoresha bisiga, harimo ibyo bakoresha bagamije kwirimbisha, ariko hari n'ibindi bakoresha bagamije nko kuvura, gusukura, kurinda uruhu ndetse n'umusatsi. Nubwo tubona benshi babikoresha ari uruvangitirane, ariko ngo biba byiza bigabanyijwe kuri bamwe bakunze kugira ibibazo ku ruhu rwabo, ariko nanone bikaba byatera ibibazo kuri bamwe. Ese ni bihe byagufasha guhitamo ibyo wisiga bitagira ingaruka mbi ku ruhu rwawe? Inshuro nyinshi bikoreshwa mu kwisiga ntibikunze gutera ibibazo, ariko kuri bamwe bigaragara ko bitera ibibazo. Niyo mpamvu biba byiza ubanje kumenya ubwoko bw'uruhu rwawe mbere yo kugira amahitamo y'ibyo uzajya wisiga. Dore ubwoko bw'uruhu abantu bashobora kugira. Hari uruhu rumeze nk'urufite amavuta ndetse rufite utwenge tunini tw'umukara kandi rukaba runashobora gututumba. Hari uruhu rwumva cyane ibirwegereye, rukaba rukunze kuribwa kandi rukaba rutanihanganira ubwoko bwinshi bw'amavuta, rukaba rukunze gusa n'uruhita rutukura. Hari urundi ruba rwumye, ruhanda ndetse rukaba rukunze kugira umwera n'uburibwe cyangwa se uburyaryate. Urundi rwo ruba rumeze neza, rukunze kuba ruyagirana mu gahanga, ku mazuru no ku munwa, rukaba kandi rudakunze kugira ibindi bibazo. Nubwo abantu benshi bazi ubwoko bw'uruhu rwabo, bibagirwa kumenya ibibazo biterwa n'ikindi gice kiri munsi y'uruhu, underlying skin disorder. Ese ni ibihe bibazo bishobora guterwa no kwisiga makeup cyangwa se ibirungo ku mubiri wawe? Indwara yitwa acne cosmetic. Acne cosmetica, ubundi cyo bita acne, ni kimwe mu tuvubura cyangwa se glands tuba munsi y'uruhu. Utu tuvubura rero tukaba twatera uruhu rw'umuntu gututumba, inflammation, iyo hageze impamvu itubyutsa cyangwa se trigger. Nk'uko tubikesha urubuga decanvasation.com ndetse n'urubuga verywellhealth.com asobanura ko iyi ndwara ishobora guterwa n'ibyo umuntu yisiga, gusa hari igihiza bitewe n'imyaka. Urugero ko bangavu bari ku kigero cy'ubugimbi kubera imisemburo ibivuburwa n'utunyangingo bashobora kugira iki kibazo cy'uduheri ku ruhu, cyane cyane mu maso. Ishobora kugaragara ahantu hose ku mubiri ariko ikaba ikunze kwibanda mu maso. Iyi ndwara ikaba ifite aho ihuriye n'ibikoreshwa mu gutegura ibyisigwa ziza zigafunga utwenge two ku mubiri, bigatera uduheri kubyimba no kuvuvuka ku ruhu. Uburyo ushobora kwirinda iyi ndwara ni uko wajya uha akaruhu ku ruhu rwawe rukabasha guhumeka. Niba kandi wumva kugenda utisize bibangama cyane, wajya ukaraba ukimara kugera mu rugo. Bishobora kugutera kandi umutwe. Umutwe ni uguterwa n'ibintu byinshi, ariko na bimwe mu byisiga bishobora kuba imbarutso. Urugero twavuga hano ni nk'ikinyabutabire bita giazoridini ureya and DMDM hydantoin, biboneka mu byisigwa bimwe na bimwe ndetse kikanakora ikindi kinyabutabire cyitwa formadide, kiba kitezweho kurinda bakteri. Bikaba byaraje kumenyekana ko rero ibi binyabutabire bitera kuribwa ku ruhu no kwangirika ku maso, kugira ngo niba wajya kurwara uwo mutwe bigabanuke cyangwa kugira ngo umenye uko wakwisiga. Ibyo bibitera rero uramutse ubiretseho nk'icyumweru kugira ngo urebe byagufasha. Ibibazo by'umusatsi hair problem. Ibikoreshwa byinshi mu gutunganya umusatsi twavuga ibikotol, gels, shampoo, serum, ibiwuhindura, conditioners, hakabamo na za spray, n'ibikoreshwa mu guhindura amabara y'umusatsi hair color tinture. Biba birimo ibinyabutabire bituma ugira umusatsi wawe uko ushaka, ariko nyuma bikazawutera kuba wacika, kuvuvuka mu mutwe no gutukura ku ruhu rwaho. Kandi kubikoresha igihe kirekire bitera gutakara k'umwimerere ku musatsi. Allergy y'uruhu, skin allergy. Ibinyabutabire bita paraben bigizwe na ethyl paraben ndetse na butyl paraben, utanibagiwe isopropyl paraben, bikoreshwa mu kurinda gukura kwa bakteri mu byisigwa cyangwa se ibirungo. Bishobora gutera ubwoko bwinshi bwa allergy ku ruhu, harimo uburyaryate, irritations, ibibara, blotches and blemishes. Kurwara amaso, eye infections. Kwisiga ku maso bikunze gukorwa n'abagore cyane, gusa mu kubikora wakagombye kwibuka ko uruhu ruri ku maso rwumva cyane igice kirukikije cyangwa n'ikihashyizwe. Ibyo basiga ku maso byinshi n'uducamurongo ku maso eyeliner bituma ingohe zidakura neza, bikaba bihereza umwanya za bakteri zororokeramo, bikaba byateza kurwara amaso. Ubugumba, infertility. Ibintu bikoreshwa mu kwita ku ruhu n'imibavu bikunze guhita bijya mu mubiri mu imbere, rero nta gushidikanya ko ibinyabutabire bikoreshwa muri ibi bintu biba biri mu mubiri w'umuntu. Ku bushakashatsi bwakorewe ku mbeba bwagaragaje ko ikinyabutabire paraben, botulinum paraben, ihangana cyane n'irekurwa ry'imisemburo, hormone
no gukura kw'imikaya y'imyororokere y'abagabo, male productive system. Nubwo kwisiga cyane bikunze gukorwa n'abagore, ni byiza ko umuntu yamenye ingaruka bigira ku buzima bw'imyororokere, cyane ko iki kinyabutabire cya paraben twababwiye kiboneka cyane mu bintu byinshi bikoreshwa mu kwita ku ruhu. Gusaza imbura gihe, premature aging, cyane cyane ku bantu b'igitsina gore bakoresheje ibi bintu byita ku ruhu igihe kirekire, batangira kubona ibimenyetso byo gusaza ku ruhu biterwa no kwangirika, aho umuntu atangira kubona amabara y'iminkanyari ndetse n'ibindi. Nubwo benshi bazi ko kwisiga bishira ububi bifiteho, ariko mu kubikoresha habamo gusaza ku ruhu, kandi ababikora batarabonera igisubizo. Hari ingaruka nyinshi bitera tutarondora hano, cyane ko buri munsi ubushakashatsi bugenda buvumbura byinshi bitari bizwi, harimo nk'ubusumbane bw'imisemburo, hormone imbalance, kanseri ndetse n'ibindi byinshi. Ibyiza ni uko umuntu yazajya abikoresha abanje kugisha inama muganga w'uruhu, dermatologist, dore ko kwirinda biruta kwivuza. Ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Berkeley usohoka mu gitabo cyiswe Environmental Health Perspectives, bigaragaza ko hari ibyo umuntu wisiga ibirungo cyangwa se makeup agomba kwitondera kubanza gusuzuma. Bivuga ko hari imwe mu bigize amavuta yo kwisiga ndetse n'ibindi birungo by'ubwiza bitandukanye usanga byangiza uruhu, niyo mpamvu umuntu agomba kwitondera ibyo agiye kugura, niba ari amavuta cyangwa makiyaje akabanza gusoma ibyo bikozemo ingredients. Ibi byose ushobora gusanga ari byo byifashishwa mu gukora rouge à lèvres abantu bisiga ku minwa, nk'uko iki gitabo kibisobanura, kuko ibirungo byo ku munwa byinshi biba bikoze mu bikomoka kuri cadmium, aluminium ndetse na prom, kuko nibura ibirungo 24 kuri 32 bigurwa mu masoko, byose biba bikozwe n'ibi byavuzwe haruguru, kandi nibyo bigira uruhare mu kwangiza uruhu. Abantu bagirwa inama yo kwita ku buzima ndetse n'ubwiza bw'uruhu begera abaganga basobanukiwe ibyo kwita ku ruhu. Kenshi abantu ngo bibwira ko kwisiga amavuta cyangwa kwishyiraho ibirungo byinshi kandi bihenze ari byo bituma baba beza, bakibagirwa ingaruka byagira ku buzima bwabo. Nubwo inganda nyinshi zikora produit cyangwa product zifashishwa mu guha isura n'impumuro nziza umubiri, zerekana ko nta kibazo ibyo bacuruza bifite, abantu ngo bakwiye mbere na mbere gushishoza mu gutoranya amavuta cyangwa ibindi birungo by'umubiri bakoresha bizwi nka makeup. Ndabashimiye cyane ko mwabanye nanjye. Iyi ni Red Bull JD. Ngindi Emmanuel ahishakiye. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube, ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori,
ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori. Abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.